Katwakira umuruda kuri satellite za ruda. Aro aro. Uturutse majyaruguru, majyaruguru aro aro. Sawa. Yego yego. Aro aro. Yego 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 ndabitabye. Muracyaho mushuti wanje. Turacyabaho turacyahumeka turacyatera igeri mushuti wanje mumeze mutamerewe mutahuga. Mwaka mushe muhire mu Rwanda. Bibiri makumi abiri na kane tuyiziranyemo n'umurava n'umwete. Bibiri makumi abiri na kane birumvikana ni igihe ugomba kuyagaragaramo ku bwiganza ahubwo. Uraseka mu bikombe. Uraseka abefuperi bazakunigira mu ntuza. Muti. Bazakubigira mu kadeyi nyine ntabwo bazakureka ngo wigaragaze. Oya kandi ntibakora ikosa kuniga umusimbura. Umusimbura narabonetse Rugira w'u Rwanda nje kugira ngo ndugire neza n'abanyarwanda mbagirire neza n'abanya East Africans n'abanyafurika n'isi yose maze tugire amahoro arambye arambiriza hose uhereye Murambi. Murambi niho ndi rero ubungubu. Niho uri ndakubona kuri satellite za ruda niyo mpamvu matunze agatoki noneho n'ab'imuhanga wabo w'abahanga n'ab'i Rwamagana bamfasha kwamagana ibibi bitagenda mu Rwanda no mu mahunge y'Uwiteka mu majyaruguru nabo barimo kudukurikirana ariko n'umusizi shaho baratsinda. Umusaza uko niwe umunyapolitike mwiza w'amahoro nyine ugomba kuyobora igihugu kubera ugishoboye gihugu. Ugomba kuyobora igihugu ugishoboye. Ubwo se umuntu udashoboye akwiriye kuyobora igihugu cya Repubulika y'u Rwanda koko? Ukuntu kigoranye. Ntabwo kiba gishaka ngo ushiremo umugaga. Ibintu ni tekinike kandi ni ubwumvikane bw'abarugandi consensus. Uganira n'abaturage bakakubwira ibitagenda mu Rwanda noneho bugacya wakoze umuti w'igifute abantu bakibera mu bisubizo mu munyenga wabyo ahubwo ukabakiza ibibazo n'imigogoro y'abakandamije y'ababoye n'imisonga. Twe tuzazana tekinike yo guhindura ibigoye tubihindura ibigoye tugabwira abashoje. Ako saga kabonetse Imana yagatanze. Warakabonye akimvura n'izuba byaringaniye. Yego byarabonetse rwose. Ariko wibuke ko yo ibintu byeze mu Rwanda bikaboneka ujye umenya ko nyuma yaho hari ikiba kigiye gukurikiraho nimba warabikurikiye nimba utarabikurikiye umvira kuri mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu mu ruda mukuru. Ni ukuvuga y'aka gahenge kabonetsemo abahagiye kuza inyonjo. Niko gahunda ziba zimeze. Iyo twibeshya ngo amahoro yabonetse nibwo abagiye kuza intambara. Iyo umuze ngo agasozi ngo ndabona ndahantu mu Mirambi ndi Murambi menya ko ugiye kwisanga kuri Karisimbi hejuru uzamuka. Bajye babaza abasaza nkatwe isomero ry'ibitabo ry'abakiri bato turi bakarabara batuze utuntu n'utundi. Niyo mpamvu mbabwira baruda ntibibeshe bafashe umuntu nyawe kandi bafatira ahantu hakomeye baravuga iri n'isomero ry'ibitabo ry'abakiri bato n'abakuze koko. Niyo mpamvu bansigasira nk'inka imwe bafata neza kandi bakandinda neza ku buryo bavuga umuruda mukuru wawe Imana yaduhaye igisubizo rukumbi. Uzajya tugufasha neza njyeyo iyo mbigiyemo iyo nanjye kuvuga bahita banjyana. Oya bihorere biriya bizarangira kubera batinya politiki bababa kandi batinya ukuri ariko ibiriya bizarangira. Mwe ntimugire impungenge kubera abantu tugenda tubabohozayo no kwa Gakinya ni wawa no kwa Kabuga
no magereza atandukanye sa disneftarani naho twabo tubohoza yo bantu bazi ko bayifunze kandi nyamara igipakiyemo abantu na mageragere hose ni mageta jete gusa mageta jete ebintu ntabwo ari wane ni wabaya ni wabaya rwose nabisubiramo yego nzabisubiramo ari uko mwambohoje naho ubu ngubu sindabohozwa bantwara uko bashatse ntabwo nzabisubiramo niyo mpamvu usigaye ubona nkunda gukora lifti cyane kugira ngo batongera kumuhara ndabizi tuzakubohora tukubohoze neza neza n'ibyanyuma ku buryo bitazasubira ukundi ndabazi batinya umunyabitekerezo umunyakuri umukire inyangamugayo umunyabwenge bamukeba bacu bamuzira kubi bamutinya kubi cyane kandi wowe uri mu rutonde rw'abo ngabo rw'abantu bafite ibitekerezo bafite ibitekerezo bafite n'ingingo sinzi aho bibabangamira naranahashobewe kuko ngiye mba numva ntawe nabangamije nta muntu uba wabangamiye ahubwo babangamirwa n'inganzo yawe barafuha baravuga ko ugenda nitwe dukora mu nganzo ngo bikunde nk'uyu mwarimu noneho bagafuha we bakashaka bakugira umurezi kandi uri umurezi bo bigira umurezi kandi ndi umurezi shaka nabonye n'abashoboye nahisemo kujya nkora lefuti nkabihorera kugira ngo batongera gufuha ntabwo nshaka kujya mvuga nyine wowe ugomba kwigira umurezi bo bakishyira hejuru nk'ikote kuriya kwa Goliyati umuhumetse umwe ngo dumbure ingotiku umuhumetse uwiteka ntabwo bakikujyanayo nje ntibashobora gukandiraho kandi iryo turufu isosi narayimeniyemo ishishi ku isi yose barashobora kugirwa mbarigo ku isi yose bari mu bihano bikakaye cyane uracyumva inama mpuzamahanga mu mahanga zose zarugawe muri z'u Rwanda wazumvaga uko bukeye uko bwije ngo za wanyu dora kampeyini ngo bagiye muri diaspora ngo inama ngo abadiaspora uracyabyumva ibyo byose byarahagaritswe mahanga bose ahubwo babashyiriyeho n'impapuro mpuzamahanga zibasaba zinabategeka kwitaba inkiko mpuzamahanga no mu mahanga imanza bari kuzitsindwa ku bwinshi babarega ibirego bakazitsindwa noneho babatsiye amafaranga menshi cyane ibihano bikomeye cyane babuze n'ubwishyu bazadukenesha ahubwo tuzasigara tubyishyura niyo mpamvu igihugu bagikuye kuri aka gasozi ndatwa n'ahantu ku murambi ku buryo bagikubise mu cyobo njya kuzimu metero 10,000 abarumva abaturage bakishyura iyo myenda muri economic depression kandi baranadukubise no muri political depression na humanitarian depression urumva niyo mpamvu abantu bose babakubise muri depression izi mu bikombe bibi cyane binogo njya kuzimo kabutindi bita depression tuzayimazwa n'iki n'iriya mitindera cyangwa tuzajya mu bapfumu oya se ntiwumva ko abantu bose bashiriyeyo babamariyeyo ngo bishwe n'agahinda gakabije sinsaba bamukebe bacu befuperi inkotanyi bagoye abantu barabagora babona babagoye babarembeza bakavuga hehe tubatekinike tuvuge ngo barwaye umutwe tujye kubaroga noneho bahite babibefufumanga ibifo bagane noneho bijye bibajujame noneho abantu babone ngo dore byarabacyanze byarabarangiranye ngo yo leta nziza ngo ivura abantu ingaruka za jenoside uburozi kabuhariwe yo sisitemu tekinike Hitileri na Musolini babikoreye abayahudi kera abanazi na Hitileri bakoresheje tekinike igisirikare cya Gestapo cya Hitileri n'igipolisi abaturage bose abatavuga rumwe nabo kibamarira mu nshinge mu kubaroga babatera ibishinge by'umuruhu no mu magereza ariko na n'ubu icyo kirego kiri mu rukiko mpuzamahanga ntibararangiza no gutanga indishyi z'akababaro ubudage buracyari mu bihano kandi bwishyura amanywa n'amajoro ubu njye narayobotse ibinini n'ibishinge byose barabintera
ntago nibugana kugira ngo nongera koma rutendere bakanjyana ngo bakasaze kandi bakubeshera bakuziza kuririmba neza gucuranga neza ingabo yawe ngo dufite ibitekerezo n'ibiki byose bakuziza kwigisha neza uri mwarimu wigisha mu mashuri urumva bagushimuta mashuri bakagutwara kugira ngo nyine utazazamuka mu myanya ukabagendana mu myanya y'ubuyobozi ukabiyamamazanya mu gihugu abahanga batinya bakire batinya n'inyanga mugayo narabisobanuye kenshi Nu, Baba guhohotera nakarengane kibihekane ariko tumaze kubohozayo abantu benshi no magereza de tumaze kubabohozayo Noheli n'ibonani turimo gukora imirimo myinshi noneho ibyo birazo birangire kuko turi 2023 yo kwisi yose yabarenganye bose barenganye n'abarenganyijwe kugira ngo tubakusanyirize indishi z'akababaro ku rwego rw'isi abantu bararenganye bahuye n'akarengane k'ibihekane mu Rwanda befuteri inkotanyi bazajya mu bitabo by'amateka ko bahohoteye ikiremwa muntu barakabya bararengera n'uwite barengereye barenga naho bari kugarukira nje nibashobora gukandiraho urabona ko bandepingaga bafataga ku ngufu bashakundoga none isi yose yarahagurutse baza kuvomamo bwa burozi bandozemo basanga ari bwa bundi Hitleri n'abanazi biwe bateraga mu Bayahudi bagiye kubupima muri laboratwari muri Amerika na Isirayeli no mu Bwongereza no mu Buswese bityo rero ikinyoma cy'ABFPR inkotanyi umuyaga wahushe amababa nkoko ndavuga moya amabuno y'inkoko ajya abona ajya kumugaragara ndiye nago ndabona uko nabona bamvoma mu buburozi buracandimo sinzi ko nabikirana niyo mpamvu ushaka gukora niyo ufite kugira ngo ubunyihoreye niyo mpamvu nanjye ndiko nabona mwashubizaho nongera nkavuga nti ndatinya ubwoba batongera kuntwara wowe icanye ukora RFT ugahita wowe umanuka nyine umanuka nta kibazo twe turacyaharanira uburenganzira bwanyu kugira ngo tubabohoze tubabohore izo ngoyi nako karengane k'ibihekane babakubitamo turi mu muryango w'abibumbye turacyanegosiya n'akanama k'amahoro ku isi Security Council na European Union na International Human Rights n'urukiko mpuzamahanga mpuzamakungu duke muri icyo kibazo cya FPR inkotanyi kuroga abanyarwanda no kukenesha abanyarwanda no gufunga abanyarwanda no kumenesha abanyarwanda ngo bazagwishanga ibyo byose turi mu murongo wo kubikemura nicyo cyampagurukize nka perezida nyaperezida umuroda mukuru utikoraho ndi muri African Union na East African Community dukomerane musaza mugize neza mukoze nagira ngo mwifurize umwaka mushya muhire yego natwe tubifurije neza uzatubere mwiza 2024 impinduka n'impindura amatwara ndi hafi kurahira ndi hafi kujya kurahira nimugire impungenge ntiwabonye n'amatora ko bayakuye mu kwa munani bayashize mu kwa karindwi ngo batekinike ngo barebe ko biyimika ntabwo bizongera ukundi burya si buno abantu baryamye amajanja ndategereje nzabikurikirana imana izabe kugura kubona uko bizakugendekera
mwe mutegereze mube mutegereze muryamira amazaza hirya no hino mu gihugu hose noneho mwe murebe no mu mahanga bumvireho muri diaspora akukanya abaturage bamaze no kwiyandikisha abo tuzakoreshereza ubukwe abantu benshi cyane tuzashingira nabo tuzahimamya bumenyi bamaranye imyaka 10 cyangwa 20 babanye neza barwubatse bihanganirana izo mpamya bumenyi bazajya bazi n'ubushobozi n'ubushobozi noneho nabandi bagiye kuzishinga nabo tubashingire kuri uwo munsi nzarahiriraho n'amahanga yose azaba hari bose babireba ku isi ya Rurema murakoze cyane kandi wari wakoze kuntekereza ukansubiza ku rubuga nubwo ndimo kugusaba ngo rwa politike kuri satelite nta kibazo ubu turi kubigenzura nta kibazo mwese ku isi yose turimo kubabona ntugire impungenge wabona ufite impungenge nk'uko ugahita ukora kwa kundi twavuze ruguru wowe ugahita ku kibuga cya politiki kugenzura kuri satelite za Ruda nari rwose byumva bihambera ariko yego mushakisha ikimpa amahoro nawe ndikuri nkwifuriza amahoro y'ibihekana agerekeranya ahekeranyije ahubwo naraguhaye narakubwiye ngo yibe igihe cyawe ni iki wowe kora yego ndari cyandi mbona atari iki kiri imbere muhumure ndabahumuriza abanyarwanda kazi ku isi yose abakuru n'abakiri bato niwabonye ko n'abana bose babashimutira abana b'abakobwa b'abahungu ingimbi n'abangavu n'urubyiruko bose niwababonye bose bariyo barabona abo ni abasaza n'abakecuru bose niwabonye wa wundi umazeyo imyaka ingana n'iya leta ya FPR inkotanyi wa wundi uba muri abababazi n'abarubimbura y'ububazi bose niwabonye kandi yarabakoreye yari inkotanyi koroneli muzima bamushimutiyeyo abantu bakabaheze niwabonye wa mukoroneli wawundi uba wiyicariye hariya yarumiwe atahava buriya ni umukoroneli uriya mugabo ujya ubonamo ukunda kwandika ni umukoroneli uriya utajya uvuga uba ufite agacupa k'amazi buri kanya bamufungiyemo rero ukoze umuti musaza murakoze cyane Imana iguhe umugisha tusangire tuzawusangize n'abanyarwanda n'abanya East Africans n'abanyafrika n'ikiremwa muntu ku isi yose murakoze cyane amena uri gakenye noneho uri rurindo mugambazi basuhurize hose bose mu majyaruguru murakoze cyane umbwire rwose ndi hafi kuza mu mahunge y'Uwiteka Burera nzahanyura musanze manyure gakenye manyure aho rurindo hose manyure za Rubavu nzahazenguruka noneho nje za Ngororero hose za Kamonyi Mahetuure hose na za Ruhango na Muhanga iwabo w'amahanga sawa murakoze cyane rwose ndaje ni mukanya tu sawa.